Narashize abajama none b'igikondo baraziriye cyane. Ase ubundi puzzle. Asigaye arya ibiryo byose akijuta ukumva aramoto. Yabajijwe ati ntabwo Brianne yaduteza imvura. Igitaramo ntikigende neza. Ninda kubwiye ko Brianne yifuriza nabi ya Gomani. Usibye utubazo tutubaho nyine. Puzzle ntabwo mpamya ko yaba mwifuriza neza umuntu utinyuka kuvuga ko unkurumogi umuntu utinyuka kuvuga ko uri igisambo yaba kwifuriza neza. Urumogi ruri irigo. Hari indirimbo nyinshi uzumva kuri na album ya Gomani. Hari indirimbo ngiye wenzi yago yiririmbiye nka radio. Uzayumva bro. Uzayumva. Uramuja si muzika kunda radio. Yarambwiye ati ngiye njya kuri no ririmbi no ndirimbo ngiyewe nasabye Imana. Ndeba ni foto ya Rede ndavuga ati wowe nyinjira mu mana nange mu mwuka ndirimbi no ndirimbo iyo ndirimbo nuyumva izagu provine na bro nta kibazo kiri muri Jens Comedy kangurema na Rinette umwuka mubisuvugwamo ibyo bintu birashaje aya makuru arashaje uheruka makuru ya Jens Comedy mwari yunze se inde nande inde nande yitwa Puzzle big man yo wagwan fresh man everything life nice is I'm fresh man, like heaven in water man life is good yeah it's good urasa neza Puzzle asante sana amakuru y'iminsi amakuru y'iminsi ni meza turashimira imana ko imbwa zitakirizwa sigeze zica ku muhanda zibaraguza ahubwo ngo nta mbwa zikibi kigari oya zirahari ariko niyo wahura nayo yose naga ibigenda gake ibayiro ubwo nyine nufata nuri washa kuyifata uko ngo zarabivumbuye ngo muzifata ziryamye ubu ntambwira ijyamo habi urumva hari umuntu wambwiye ngo I Kigali hasigaye hari abagabo gusa imbwa zarashize abajama none b'igikondo baraziriye cyane ase ubundi puzzle asigaye arya ibiryo byose akijuta ukumva aramoto puzzle ubundi kurya imbwa ni bibi ntabwo ari bibi ngiye nshobora kubona naziriye nyinshi niba zira burushete zo mu ryo twaryaga kera ari akagaturu niba uhaze niba koko ari imbwa nk'uko babivuga imbwira ryo Rero ntago navuga n'imbwa ni abantu zira boro zatunze eh benshi cyane Puzzle hano turi hari kubera press conference ya Yago yo gutegura album launch ya Suwejo album tomorrow man kuri wowe nko nabonye urumwe mu bantu bari hafi cyane kuri wowe umuhanzi nka Yago apana nk'umunyamakuru umuhanzi nka Yago asobanuye iki ku muziki nyarwanda umuhanzi wa Yago ikintu cy'ambere namuvugaho nuko ashobowe kuririmba bro numuhanga mani wa muja muri creative hano hanze abajama bigirwa babashinja gushishura ama beats na melodies zimwe na zimwe kuva muri mu nganda zikomeye zikora umuziki hano mu Rwanda sindi mu mentioning kubura bizi yu mentioning umuntu abari ikibazo ariko nyine uno muja muri creative kandi uzacunge mani abantu benshi uri muja masohora atwaka ya y'indirimbo ye n'inyogoye baravuze ati noneho yagarasaza tuzana inyogoye mu muziki irandirimbo yarakunzwe kuko irimo art man irimo creativity Na kindi kintu bayikundiye. Irimo creativity, irimo comedy, irimo iki everything bro. Uramuje ari creative, ari genius man. Sinzi ukuntu nabivuga. Mu magambo ye ndamukotinga yivugira ko abantu mbere yarakunzwe agikora ibiganiro urwango rwinshi rwaje aho atangiriye umuziki. Ubona ari iki cyatumye abanyarwanda batakira Yago nk'umuhanzi. Mvuga uko mbibona se ngewe. Nkuko ubibona mu mboni zawe. Baramutinye bro. Nukumutinye se? Baramutinye kandi bano bajama aba bose arabazi nyine tu. Uri kumva azinege nye zabo niba Yago koko yari inshuti n'abahanzi benshi hano hanze uri kumva akaba nyine buri wese yarajyaga ku kwa Yago tifisha akaba bizi ko interview iri butwike why mujama giye mu muziki mu bintu afite mu nzozi ko yababwiye ko ari inzozi Yago abahanzi benshi bo muri Uganda ngiye iperereza ryanjye ku giti cyanjye edikenzo ngendana nawe urabizi Levixon ni inshuti yanjye wayikibena ni inshuti yanjye nanabizi kwizeza ko abo bantu bose nkubwiye nibizagutungurejeho ndi bafitanye indirimbo Aye na yengeze ngo bari nyarugenge muri event. Oya, bizagutungura bafite ndi. Iyo ni byifuzo cyangwa ni mishinga. Uzi ikintu bamukundira? Bose bamubwira ko bakunda kuba iyo bari kumwe nabo rye. Arabaririmbira. Ibaze noneho Yago kuririmbira abahanzi nk'ibyo bikomerezwa. Bakabikunda. Which means Yago ni umuhanzi man kandi yakunze umuziki. Yago ni hari indirimbo nyinshi uzumva kuri na album ya Yago man. Hari indirimbo ngiye wenzi Yago yiririmbiye nka radio. Uzayumva bro. My
uzayumva uramuja si muzika kunda radio yarambwiye ati ngenje kuri no ririmbi no ndirimbo ngiyewe nasabye imana ndeba ni foto ya radio ndavuga ati wowe nyinjira mu mana nange mu mwuka ndirimbi no ndirimbo iyo ndirimbo nuyumva izagu provine kugeza kuri ubu ngubu no mugabo navuga ngo yire yasimbutse imitego imitego myinshi cyane uramuja nta kintu bamutegeje kugeza kuri ubu ngubu agiye kuduha navuga ngo agiye kuduha event abantu bamaze kubona mu ishusho nini iraba ku munsi wejo hari kizere cyuko abantu bari buze kuza kirahari kinini mane press conference mwebwe abanyamakuru none se abanyamakuru mane usko media house zose ziri hano bro niba media house mwese muri hano umunyarwanda ninde wo kutaza kuri ariko izo media houses nazo azishinja ko zatumuriro wibitagenda neza zatumuriro se mane reka nkubwize kuri buri ukora ibintu bibe abanyarwanda nago baza kuguhururira ndabeshya barahurura abanyarwanda barahuruye naje kumva icyo yaga bategure ejo abantu bazaboneka ntabwo haba haje abashungereza reka mbikubwire ngo yago yabimbwiye mu izina ry'Imana ejo abantu bazaboneka kandi Kigali kandi jamara zabataramira nabandi benshi kandi bizagenda neza yabajijwe ati ntabwo Brian yaduteza imvura igitaramo ntikigende neza ninda kubwiye ko Brian yifuriza nabi yago mane usibye utubazo tutubaho nyine pazo ntabwo mpamya ko yaba mwifuriza neza umuntu utinyuka kuvuga ko unkurumogi umuntu utinyuka kuvuga ko uri igisambo yaba kwifuriza neza urumogi ruri irigo yego mu gihugu yego ariko se hantu hose niko ruri irigo hanyuma suka buvuga ko aho yarunwererwa ruri oya sino kibazo Brian ubwo wenda afite aho yabiboneye ko yanweye urumogi sibyo ariko sireka nkubaza imana abantu banwe urumogi hano hanze se bose ubuyago niwe mwabonye unyine bose tubatemere hita eh tubatemere hitaka bro ibyo nago byabitubira ni nashi issues ziri person kuri barabajama ariko nta rwango Brian afitiye yago amufitiye urwango nago ya playing indirimbo ye kwa Danina none se wewe ariko why playing kugira ngo ugaragaze ko ikibazo ari ukigufiteho ari ya gukwanga wowe utamwanga cyangwa utamugendaho usuba kakanyu sibyo ko biri late nago Brian yaza gucunanga kwa yago biragoye kugeza ubu kuki se bitagoranya curanga indirimbo urumva ico gihe kanje gufata badge ndabona ko ari kuzitanga sibyo gusejo abantu bazaze bashyigikirira go pondati mbere yuko tugenda muri Jens Comedy ngo mwarashwanye oya ntago twashwanye ejo bundi twara nakoze na bro nta kibazo kiri muri Jens Comedy kankuremo na rinete umwuka mubisa uvugwamo ibyo bintu birashaje ayo makuru arashaje uheruka amakuru ya Jens Comedy mwari yunze se inde nande James Comedy mwari yunze twashwanye ryari baza urakoze cyane reka nkure kuri je muzindi gaho nta muntu zina shyamiranye nawe njewe nagiye kuri space ndagenda mvuga ibyo nabajijwe ntungurwa no gusanga hari umuntu wabyutse mu gitondo yumva ngo niwe navuze yisanga nawe muri space arimo gusobanura ariko noneho we akajya avuga izina ryanjye ariko mu byukuri niba koko warumvise space niba warumvise space nta muntu nigize mvuga izina so uwo muntu niba gushe imvura simbizi ku buryo yayigusha muri raye muri Kigali abantu ntibaboneke cyangwa se hakaba hari n'ikindi kintu yakora reka turebe ko hari icyo yakora ubwo n'abandi bantu bumva mu mitima yabo batishimiye no album launch ndagira ngo mbabwire ngo mbabaze ngo why kubera iki mutaza mani ngo twiririmbire ku mugambi w'Imana atari uwejo twiririmbire n'izindi ndirimbo ubundi ibintu bigende neza dore turabura iminsi itatu ngo konserenge izaba habura iminsi itatu ngo noheli ibi izaba tariki ejo kuwa gatanu tariki 22 23 24 25 twakira akana wakwakiriye akana Yezu mu mutima uzakubishyigikira bibi urumva so njyewe nta bwoba mfite mukanya twahuye off camera urambaza ngo ntabwo bufite ngo ubwo babwiye ntabwo bamfite kubera ko ngende umuntu wizera imana nizera imana kabisa nizera ko imana ifite ubushobozi bwo kwinjira mu mutima w'umuntu ikamubwira ngo jya gushyigikira yabo nubwo yaba atabishaka ubwo bushobozi nzi ko imana ibufite so ngewe ikintu nababwira muzaze twiririmbire muzaze twiririmbire muzaze twishime umuntu wese uzaza mu gitaramo ku munsi w'ejo uko byamera kose azataha hari ikintu atahanye